Ndabaririmbira ibyo wapfiriye, wankunze nk'inamata narabarire, wambonye mwiki Kirisito, ukaza mwisukafira, wambonye mwiki Kirisito, ukaza mwisukafira. Haleluya. Turashima Yesu watubonye akadupfira. Turashima Yesu wadukunze tudakwiriye. Turashima Yesu ufite umugambi udasanzwe ku buzima bwacu. Turashima Yesu lopa la basket wavuze ko atazatureka kandi akomeje kuduheka mu mugongo we. Haleluya. Turashima Kristo ukomeje kuduheka mu mugongo we, utazatureka, utazadutererana, utazaduhana. Haleluya. Ntabwo azakureka, ntabwo azaguhana. Ntiyakureka, ntiyaguhana, iraguhetse mu mugongo wayo. Ntizakureka, ntizaguhana, iraguhetse mu mugongo wayo. Ntiyakureka, ntiyaguhana, iraguhetse mu mugongo wayo. Ntizakureka, ntizaguhana, iraguhetse mu mugongo wayo. Mana we, ntabwo uzatureka, ntabwo uzaduhana. Uraduhetse mu mugongo wawe papa, uraduhetse cyane mu mugongo wawe. Haleluya. Uraduhetse cyane, turagushimiye ko uduhetse, turagushimiye ko utazadushyira hasi, turagushimiye ko utubereye maso, turagushimiye ko utubereye byose papa, utubereye byose, nta kintu na kimwe cyabasha kurogoya umugambi wawe. Kwari uri kera n'umunsi ni kuri, ntabwo uhinduka. Yewe nubwo cyo guhinduka, urera cyane, urera cyane, uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa papa. Uri inshuti nyanshuti itabura guseruka mu byago no mu makuba. Uri Uwiteka, niyo zina ryawe, icyubahiro cyawe ntabwo uzagira umwana muntu, kizahora ari icyawe iteka ryose. Uri umunyebambe, uri umunyembabazi, uri intwari mu ntambara, ugira neza ibihe byose papa. Nta kintu na kimwe Nyagasani Imana wigeze utwima, nta n'icyo uzatwima, ntabwo uzadutererana, ntabwo uzaduhana Nyagasani Imana. Oya, ntibikabeho, ntacyo tuzaba ko turi kumwe nawe, ntacyo tuzaba turi kumwe nawe. Haleluya. Nta kintu na kimwe tuzaba turi kumwe nawe papa, nta kintu na kimwe tuzaba turi kumwe nawe. Ramasi levo grene mandalaba. Iki gitondo tugiye kureba uburyo gukorera Imana mu mpano nto dufite. Gukorera Imana, turi kuri ya ntego yacu ivuga ngo gukorera Imana mu bintu bito bitoya, atari ibintu bihambaye. Ariko noneho uyu munsi hano tugiye kureba impano nto dufite, uburyo twazikoresherezamo Imana. Izo mpano ntoya dufite, tugiye kureba uburyo twazikoresherezamo Imana. Turasoma igitabo cya mbere Petero yanditse, igice cya 4 umurongo wa 10. Igice cya 4 umurongo wa 10. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo ariko ikiruta byose mukundane urukundo, mukundane urukundo rwinshi, kuko urukundo rutwikira ibyaha byinshi. Mucumbikirane mutitotomba, kandi nk'uko umuntu yahawe impano aba ariko muzigaburirana, nk'uko bikwiriye ibisonga byiza by'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Umwami ahabwe icyubahiro. Haleluya. Gukorera Imana mu mpano nto mwahawe. Abantu iyo bumvishe impano, hari bumva impano za Mwuka Wera, za mpano zo guhanura, za mpano zo kuvuga indimi nyinshi, za mpano lokaskele brenimando descalavi, za mpano zo kwizera, ya mpano ikomeye gukiza indwara no gukiza abarwayi. Izo mpano, ariko hari izindi mpano zindi zikomeye mu buryo budasanzwe Imana ishaka kandi yaduhaye kandi yifuza ko twazikoresha. Hari impano y'urukundo yo gucumbikira abashyitsi. Numvisha ni impano ikomeye cyane ikwiriye kugira abatoranyijwe cyangwa se abamagariwe umurimo w'ubushumba. Mu bintu bibaranga bagomba kuba bafite impano yo gucumbika abashyitsi, ni impano y'urukundo, ni impano yo gukunda abantu, ni impano yo kudasubiza abantu inyuma. Iyo ni impano kandi ya buri mukristo wese, ariko iyo utayifite nyine wakoresha izindi Imana yaguhaye. Haleluya! Rero mbese nta kintu na kimwe dukwiriye gusuzugura, nta mpano n'imwe dukwiriye gusuzugura, nta mpano n'imwe isuzugurwa. Burya impano zose ziruzuzanya, niko ijambo ry'Imana ritubwira, impano zose ziruzuzanya. Nta kintu kiruta ikindi mu mpano Imana yatanze, impano zose ziruzuzanya. Impano zose ziruzuzanya, impano zose ziruzuzanya. Icyo wakora cyose Imana yakwishimira, icyangombwa ni uko ukoresha impano wahawe. Imana ishimwe cyane. Impano wahawe ukayikoresha. Kandi ntiwisuzugure, ntiwisuzugure ndavuga ngo iyi mpano mfite ntabwo ari impano ikomeye, nta mpano n'imwe ikomeye, nta mpano n'imwe yo gusuzugurwa, nta mpano n'imwe idafite agaciro. Impano zose zifite agaciro, icyangombwa ni uko ibyo ukora byose ibikorera mu rukundo Imana yaguhaye, kandi ugakoresha impano Imana yaguhaye nk'uko bikwiriye, nk'uko biri. Yesu akwishimire cyane, Yesu akurebe neza, Yesu akurebane amaso y'imbabazi. Iki gitondo impano yagira umumaro, impano yawe ikoreshwe neza nk'uko Imana ibishaka. Kandi nagiye mbona abantu bacumbikira abashyitsi, uko ijambo ry'Imana ritubwira, bagiye babona imirimo n'ibitangaza. Umuntu wa mbere twabonye umugaragu w'Imana Aburahamu. Yacumbikiye abashyitsi, amaze gucumbikira abashyitsi, abakirana ineza, abakirana urukundo, arangije abona umugisha udasanzwe. Icyo gihe asanga abashyitsi yakiriye ni abamarayika, ni abantu badasanzwe, bamubwira amagambo adasanzwe. Bahita mbese bamuhanurira, bamuha ubuhanuzi bukomeye bw'uko bagiye kwakira umwana w'umuhungu mu rugo rwabo. Aho niho Isaka yabashije kubonekera, niho yabashije kuza muri urwo rugo. Imana ishimwe cyane. Rero kwakira abashyitsi ni impano ikomeye kandi impano nziza, ibasha kubyarira umushyitsi, ibasha mbese kukuzanira ibintu biremereye cyane bidasanzwe. Dufite urundi rugero rw'umuntu wakiriye abashyitsi akabona umugisha udasanzwe. Dufite urugero rw'umushunemukazi. Umushunemukazi yakiraga umuhanuzi w'Imana buri gihe, buri gihe. Elisa buri gihe yaramwakiraga n'umugaragu we, akabakira, akabaha ikaze mu rugo rwe, akabagaburira ibyo kurya, akabakarabya ibirenge, barangiza bagakomeza urugendo. Ariko arangije atekereza ngo ibi ntabwo bihagije, ibi ntabwo bihagije. Ni bya bindi nyine byo gukorera Imana uko ushoboye, ariko uko umucyo agenda akumurikira mu mpano zawe, ukagenda usumburaho, ukagenda wiyongeraho, ukagenda wiyongeraho. Imana ishimwe, ukagenda wiyongeraho, Imana ikakwishimira cyane. Agenda yiyongeraho rero, aravuga ati ntabwo bikwiriye, dukwiriye kumwubakira noneho icyumba hejuru. Akwiriye kubakirwa icyumba cyo hejuru, hanyuma noneho kiriya cyumba akazajya agicumbikamo ndetse akakibamo we n'umugaragu we, akaba aricyo bararamo, akaba aricyo babamo. Abigenza gutyo, abiganiza umugabo we nawe arabyemera, barangije barabikora. Ariko babonye umugisha, babonye umwana w'umuhungu nabo batagiraga muri urwo rugo, kubera ko bacumbikiye umugaragu w'Imana Elisa. Ikindi kintu twabonye ni uko umwana yaje kugira gute gupfa, ariko arazuka arongera abaho. Ibyo ni ibikorwa bitoya bigaragara nk'aho atari binini cyane, ariko Imana itangamo umugisha. Igikorwa cyose wakora wikoranye urukundo, wikoranye mbese ubushake buvuye ku Uwiteka Imana, ukanira nk'umugisha. Hari ingero nyinshi twatanga. Eliya ajya ku mukecuru w'i Sarafati, ubwo akagezi yari ariho kakamaga muri cya gihe cy'inzara ikomeye cyane, nawe akamwakira neza. Tuzi neza yuko icya mbere umugisha abonye, ntabwo yigeze asonza, nta nzara yigeze agira, icyobo cye ntabwo kigeze kibura nk'ibyo kurya. Imperezo ye ntabwo yigeze iburamo amavuta. Mbese ibintu byose byagenze neza ko bikwiriye. Imana yabikoze neza ko bikwiriye. Imana yesheje icyubahiro. Imana yazamuye ibendera ryo kunesha mu rugo rwe. Imana irigaragaza, ubutware bwayo buragaragara. Gukorera Imana rero mu tuntu duto dutoya bituma Imana ifungura amarembo y'imigisha, bituma Imana yesha icyubahiro, bituma Imana izamura ibendera ryo kunesha, amahoro y'Imana akagaragara. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Lamos arrive grene mando descalavi. Mokalanga lokas kerebo. Halokasi amando vakilebo. Shokasi amvangaya mando. Lola karabando ska longre bene shanturavaya. Korera Imana uko ushoboye mu mpano wahawe, Imana nayo izakugira neza. Korera Imana uko ushoboye mu mpano wahawe, Imana nawe izakurengera, Imana nayo izakwitaho, Imana nayo izagufasha muri byose, Imana nayo izaguha ibyiza, Imana nayo izakwigaragariza. Haleluya, Imana nayo izakwigaragariza. Kandi uzabona ingaruka nziza n'ibihembo byiza byo gukorera Imana mu buryo nk'ubwo ngubwo. Umwami Yesu akwishimire kandi akugire neza. Amahoro y'Imana abane nawe uyu munsi n'iteka ryose. Amen. Mana, turagushimiye cyane. Urera Yesu, uratunganye no kwizerwa. O langasa ya mango beneska, urera cyane papa, uri uwo kwizerwa, uri inshuti nyanshuti, inshuti itabura guseruka mu byago no mu makuba. Uwiteka niryo zina rya papa, icyubahiro cyawe ntabwo uzagira umwana muntu, kizahora ari icyawe iteka ryose. Amahoro yawe naganze, imbaraga zawe zigaragare, ubutware bwawe bugaragare, imirimo yawe igaragare mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Weshe Nyagasani Imana icyubahiro ku buzima bwacu, zamura irari ryo kunesha kuri Imana nyamana. Lofa kasile blene mando, nezeza abababaye, tanga ibyiringiro ku bari babuze ibyiringiro, ha amahoro ku bari babuze amahoro, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Mana Data wa twese uri mu ijuru, fosa rive grene mando labayasaine, alokas kele blene mando, abatakuzi Imana baye kukumenya, abatari bakumenya Nyagasani Imana ubiteho cyane, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Kandi buri umwe wese Imana umugeneye ikimukwiriye, umwe Nyagasani Imana Data wa twese uri mu ijuru, Olaf Kelebrel Mandalabaya, nk'uko Nyagasani Imana umugisha mugenewe ingana, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, umugirire neza kandi umwiteho cyane. Amahoro naganze ku buzima bwacu twese, ubwiza bwa Imana ni butugote, gushaka kwa Imana kube kuri twebwe, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Twishimirwe nawe kandi dufashwe nawe, tugirirwe neza nawe papa, tubone ubutabazi bwawe, tubone amahoro aguturukaho, tubone ibyiza biguturukaho, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ntutureke, ntuduhane. Uyu munsi wa none ubane natwe, uyu munsi wa none ugendane natwe, uyu munsi wa none uduhe ibyiza papa, uyu munsi wa none ufungure amarembo y'imigisha, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Uyu munsi wa none twiteho cyane Mana, mu izina rya Yesu Kristo, turebe neza, turebe n'amaso y'imbabazi. Turagushimye ko utazatureka, turagushimye ko utazaduhana, turagushimye ko uzahorana natwe ibihe byose n'iteka ryose. Turagushimye Nyagasani Imana ko umucyo wawe tumurikiye, turagushimye Nyagasani Imana Data wa twese mu ijuru ko duhaye imbaraga zo gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima. Urakoze Mwami ku bw'ubuntu bwawe Mana, kandi turagushimye kumvishe gusenga kwacu. Urakoze papa, ganza utegeke papa uyu munsi n'iteka ryose. Amen.